Ibihe byiza nshuti bakunzi mukurikiye Benitha TV Show, aho tugiye kubagezaho amakuru y'abahanzi, abo mu Rwanda ndetse no hanze. Icyo usabwa ni gukora like, share, comment ndetse na subscribe kugira ngo uzajye ukomeza ubone amakuru yose azajya aba agezweho. Aya makuru yacu reka tuhere mu Rwanda, aho umuhanzi kazi sanyusana wamamaye muri Ambassadors of Christ agarukanye izindi mbaraga nshya. Ushobora kwibaza hano se agarukanye izihe mbaraga? Umuhanzi kazi Sara Uwera Sanyu uri mu bakunzwe mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana, nyuma y'umwaka umwe yari amaze atagaragara mu bikorwa bya muzika, agarukanye indirimbo nshya yise Umunsi Mushya. Yandikiwe n'umuyobozi wa Kina Music Ishimwe Clement. Iyi ndirimbo ikaba ikubiyemo ubutumwa bw'ishimwe afite ku Mana ikomeza kumuba hafi mu buzima bwe bwa buri munsi. Sara Uwera Sanyu avuga ko buri muntu wese ukiriho akwiye kudapfusha ubusa amahirwe n'imigisha abagiriwe n'Imana ku buzima bwe, kandi agasaba Imana imbaraga zimufasha kubaho muri ubu buzima bw'iki gihe. Uyu muhanzi kazi uheruka indirimbo mu kwakira kwa 2021 avuga ko gutinda gukora indirimbo biterwa n'inshingano afite no gutekereza neza ibikorwa agiye guha abakunzi b'umuziki. Ahangaha Sara Sanyu yagize ati "Akenshi kugira ngo ukore neza kandi utange ibishyitse bisaba kwitonda. Ikindi haba hari inshingano zindi unafitanye n'umuziki, ntekereza ko aribyo bituma umuntu atinda." Sara Sanyu wari ukoranye bwa mbere na Ishimwe Clement avuga ko yishimiye gukorana n'uyu mugabo usanzwe ugira uruhare mu myandikire y'indirimbo z'abahanzi batandukanye barimo Neringabo, Mwese Muzi kandi Mukunda, Norris Butera akaba ari n'umufasha we. Tobora umbwire icyo ushaka, tobora umbwire uko byumva, ahari nako Igore Mabano, Ukunda ukura iswe mon bebe d'amour, Igikoko John B, Singleton ndetse n'abandi bose bakorera umuziki muri Kina Music. Aya majoro nsenga, aya mavi mfukamye. Sara Sanyu asezeranya abakunze ibihangano bye ko muri 2023 agarukanye imbaraga nyuma y'umwaka yari amaze adakora indirimbo. Ati "Ibikorwa bigiye kwiyongera, nzakomeza gukora umuziki nta kudohoka, ibijyanye n'ibitaramo igihe gikwiriye nikigera nzabikora." Uyu muhanzi kazivuga ko nubwo hari abamubona aririmba wenyine bakibaza nimba azaguma muri korari nk'uko byari bisanzwe, abasezeranya ko adateze no kuyivamo. Muri kumva neza ko Sanyu rwose adateze kuzava muri korari, ahubwo azajya bifatanya agakora ku giti cye ndetse agakora no muri korari. Sara rero wamamaye muri Ambassadors of Christ yo mu itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa 7 yagezemo mu mpera ya 2026 yiga mu mashuri yisumbuye. Ni umwe mu bamenyekanye cyane muri iyi korali imaze gushinga imizi mu Rwanda no hanze yarwo. Yakunzwe cyane kubera indirimbo nyinshi za Ambassadors agaragaramo ari we uziyoboye. Ijwi rye ryumvikana cyane mu ndirimbo zirimo Birakwiye Gushima, Hariho Byinshi Byatuma Nshima Imana, Yesu We, Warakoze N'ukuri Warakoze Reka Ngushime ndetse n'izindi. Aha rero niho dusoreje iyi nkuru ya Sara. Dushishikariza kugenda kureba iyi ndirimbo nshyashya ye yitwa Umunsi Mushya, indirimbo ya kane Sara akoze kuva yatangira urugendo rwe rwa muzika atari kumwe na korali.
Abakuru yacu rero reka tuyakomereze kuri uyu muhanzi Eric Tusti ugiye kwifashisha rumba mu kwizihiza umunsi w'abagore I Kigali. Yoye uzwi nka Eric Tusti uzwi muri quartier latin international ya Koffi Olomide ari mu Rwanda mu mitegurire y'igitaramo kizafasha abanyarwandakazi kwizihiza umunsi wabo. Uyu mugabo winjiye muri quartier latin international mu 1993 aheruka mu gutaramira u Rwanda muri Werurwe 2022 mu iserukiramuco ry'iminsi ibiri yiswe Tripendwa Festival. Agiye kongera gutaramira I Kigali mu gitaramo giteganyijwe ku wa 8 Werurwe 2023 kizafasha abakunzi b'umuziki warumba n'abagore kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore. Uyu muhanzi avuga ko yamaze gutegura indirimbo za rumba zivuga ibyiza n'imbaraga z'abagore azaririmbira abazitabira iki gitaramo. Kikaba kizabera I Remera Kismet ahitwa Carlos Joint House ahitwa Chesuzo. Eric Tusti yanagize uruhare rukomeye mu ikorwa rya album enye za Koffi Olomide zirimo Magi, V12, Wake Up n'izindi. Eric Tusti yavukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kuri se w'Umunyarwanda na nyina. Uyu muhanzi ukunda kugera mu Rwanda kenshi aho afite umuryango mugari avuga ko atewe impungenge n'ahazaza k'injyana ya rumba kubera umubare muto w'abakibyiruka batayitabira. Ubwo aheruka mu Rwanda yasuye ishuri ry'umuziki rya Nyundo riri mu karere ka Muhanga yishimiye igitekerezo cy'ishingwa ry'iri shuri avuga ko nawe yifuza kuzigisha abakiri bato injyana ya rumba ubu akaba agitegereje abaterankunga. Kuri yacu rero nanga tuyasubikiye tubibutsa ko twababwiye kuri Sarasanyu waririmbaga muri korali Ambassadors of Christ ufite n'indirimbo nshyashya yitwa Umunsi Mushya nze twabwe no kuri Eric Tusti tubibutsa gukora like, share, comment ndetse na subscribe kuri Benitha TV Show. Nakagaruka.